Yes, ndagushimye kandi ndagusuhuje. Aho uri mu bice bigiye bitandukanye amwebwe mamwibira hano mu gihugu cy'u Rwanda, mu karere k'uburasirazuba bwa Afrika, Afrika yose ndetse no ku isi mu bice babigiye bitandukanye, ndababwira ngo Imana n'imigisha bikomeze kugenda byibanira namwe mu mirimo itandukanye mamurimo muragenda mukora. Nkuko mubizi rero nka Rwanda Top News nta kindi tugusaba ngo ukanda subscribe ni kuri yo buto y'umutuku ugakomeza kugenda yikurikira amakuru yacu abagiye atandukanye ndetse n'ibiganiro bigiye bitandukanye. Yes, nkuko mubizi rero twebwe tubategura amakuru rwose mu myidagaduro, sport ndetse na politique, ariko dukunze kwibanda cyane ku makuru rwose y'imyidagaduro bikomeye. Ayo niyo makuru dukunze kwibandaho cyane n'ayo dukunda kubagezaho mu buryo bukomeye cyane, gusa ntarwo twareka kugenda tubabwira no ku makuru rwose abagenda avugwa hanze hirya no hino ndetse na hano mu gihugu cyanyu cy'u Rwanda. Uyu munsi rero tugiye kubabwira rwose ni intambara rero rwose imaze imisaga 51. Uyu munsi nibwo ni tariki 15 z'ukwezi kwa 2022. Iyi ntambara rero akaba aribwo rwose yamaze kugira gutya igahita yuzuza iminsi 55, akaba ari intambara yatangiye rero mu kwezi kwa kabiri mu ntangira zako, kugeza uyu munsi rero ikaba ikirimbanyije. Ni intambara hagati y'igihugu cy'u Burusiya ndetse na Ukraine, akaba ari intambara rero bagiye bavugaho amagambo agiye atandukanye ndetse n'ibintu bigiye bitandukanye, bikaba byaraje kugenda bivugwa rero ko iyi ngiyi rwose byaje kugenda bivugwa n'abatari bakiye bati iyi ntambara rero ishobora kuzaba intambara ya gatatu y'isi, ndetse abantu benshi bakaba barimo baragenda banabivugaho mu buryo bugiye butandukanye. Uyu munsi rero rwose ni tariki 15 z'ukwezi kwa 2022, tugiye kubagezaho rero ubusesenguzi bw'abahanga bagiye batandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Bamwita rero Dr. Luce n'umugabo rwose wakomeje kugenda avuga amagambo akomeye kuri no ntambara rwose ya Ukraine ndetse n'igihugu cy'u Burusiya, ariko ukabona ko rwose arimo aradefenda igihugu cy'u Burusiya mu buryo bukomeye cyane, akaba ari ibintu yakomeje kugenda yisobanuraho ino ntambara bikomeye cyane. Nejo ubwo rwose ikinyamakuru cy'ukwezi hano mu Rwanda cyamubazaga ibibazo bigiye bitandukanye tariki 14 z'ukwezi kwa 2022, ariho rwose yaje kugenda avuga ubusesenguzi bwe bukomeye cyane ndetse n'amagambo agiye atandukanye. Niho yakomeje kugenda avuga ati rwose intambara y'Uburusiya ndetse na Ukraine biragaragara rwose ko ari intambara itazoroha, kandi ari intambara twese twamvuga ko ari intambara izamara iminsi mike igahita irangira. Gusa byaje kugenda bitungura bamwe ndetse n'abandi bantu bagiye batandukanye kubona iyi ntambara yaramaze kino gihe cyose. Ubona yuko rero rwose ari amagambo akomeye yakomeje kugenda avuga kuri iyi ntambara, akaba ari amagambo rero yakomeje kugenda rwose yitsaho agira ati benshi bazi ko Putin ngo ari wenyine, ariko uko bigaragara Putin ngo ntago ari wenyine muri iki kibuga, ahubwo ngo afite abandi bantu bari kumwe nawe. Ngo nago uyu mugabo rero rwose arimo arataka wenyine, cyangwa se ngo nago ari wenyine muri iki kibuga, ariko ngo rwose bivugwa yuko rwose uyu mugabo arimo aratakana n'abandi, kandi ngo afite rwose imbaraga zikomeye cyane. N'amagambo rero yakomeje kugenda avugwa n'uyu musesenguzi bita Dr. Luce, kandi akaba ari umugabo akomeje kugenda avuga kuri intambara kuva yatangira kugeza n'uyu munsi, akaba ari ibintu bikomeye cyane agenda yivugaho bigiye bitandukanye. N'amagambo rero abagiye atandukanye niho rero umunyamakuru yakomeje kugenda amubaza ibibazo bigiye bitandukanye ndetse na akabasha kugenda abisubiza mu buryo bugiye butandukanye. Nibyo rero bamubwiye bati se ko byaje kuvugwa yuko rwose abarusiya barimo barakubitwa cyane muri no ntambara ya Ukraine, weho ubibona gute? Niho yaje kugenda asubiza rero amagambo akomeye, aho yakomeje kugenda agira ati rwose rero aba barusiya batangiye bakubitwa ndetse no kugeza n'uyu munsi baracyakubitwa. Niko yakomeje kugenda avuga amagambo rwose wumva ko ari mu buhanga bwinshi n'ubwenge bwinshi cyane. Ati rwose ibinyamakuru byakomeje kugenda byandika yuko abarusiya barimo baragenda bakubitwa, ariko ati igitangira nibwo rwose abarusiya batangiye kugenda bakubitwa. N'uyu munsi ibinyamakuru bigiye bitandukanye ngo birimo birandika yuko abarusiya barimo baragenda bakubitwa, cyangwa se ngo barimo baragenda muri no ntambara rwose batakaza ingabo nyinshi. Ariko we ngo ikibazo kibaza ni ikintu rwose ngo gikomeye cyane, ndetse ngo abayobozi ba Ukraine nabo rwose baramucanze mu buryo bukomeye cyane. Ati rwose ndiye sinumva kuntu igihugu kirimo gukubitwa gutyo, kikiri mu mujyi wa Ukraine ndetse kikiri
no muri Ukraine umuntu gutangira kubitwa kugeza n'uyu munsi agikubitwa ariko akaba gihanyanyaza kiraho ngaho ati cyo ni ikibazo buri muntu wese yakibaza cyangwa se urimo aramukubita kubera iki abarimo aratabaza amanywa nijoro kugeza aho naho rwose urimo aramukubita ngo arimo arakubufasha Afrika ati rero ubwo ngubwo ibintu byose bagenda bavuga ku Burusiya njye mbifata nko kubeshya ndetse ngo nta nubwo natinye kuvuga ko ibinyamakuru byinshi hano ku isi byandikira kuri Ukraine ngo rushaye rwose na muntu urimo urayandikaho mu buryo bukomeye cyane na amagambo rero uyu mugabo yakomeje kugenda avuga akomeye kandi ukumva ko ari amagambo afite ingingo zifatika ese ko kwa mugani nimba byaratangiye abarusiya bavuga yuko barimo barakubitwa ku buryo bukomeye cyane ngo barimo barakubitwa ku buryo bukomeye cyane no kubera iki uyu munsi uburusiya bukirimo burigarurira imiji igitandukanye nka za Mariupol hari mu gihugu cya Ukraine bivugwa yuko rwose barimo baranataka bashaka gusatira umujyi wa Kiev akaba ari umurwa mukuru rwose w'igihugu cya Ukraine ni mu minsi mike rero Vladimir Zelensky agize gutya rwose asaba ubufasha Afrika rwose iryo jambo yanarikomejeho cyane ku buryo bukomeye cyane yanarisesenguyeho cyane niho yavuze ati rero kubera ko ati kibazo wewe wa munyamakuru we umbajije ni ikibazo cyoroshye cyane kandi ngomba kugusubiza mu buryo bworoshye cyane ati umugabo rero rwose nkuko mubyumva yakomeje kugenda atangaza ati ingabo zingana gutya z'abarusiya zirapfuye gutya na gutya agenda bivuga mu buryo bugiye butandukanye ati ariko nyuma tukaza kumva twibereye hano tuti ati arimo aratabaza agira ati ibihugu rwose bya Afrika y'uburengerazuba ngo byaramugize nako ibihugu biri mu burengerazuba bwo kwisi ngo byaramugize byaramuteranye cyangwa se ngo byaramushutse ati kuki mutarimo muranyereza intwaro kubera iki atakivuga gutyo nimba koko rwose Putin ibintu bimukomeranya arimo arakubitwa bikomeye cyane na amagambo rero yakomeje kugenda yibaza akaba ari amagambo rero akomeye cyane yakomeza kugenda abaza avuga yuko rwose ibivuga byose ari ibihuha ndetse ngo abarusiya nta muntu wigeze anabasha no kubashimaho bivugwa yuko rwose ibi byose byagiye biba rwose byarukwirengera kwa Ukraine ariko ngo ikaba yarirengiye mu mafuti akomeye cyane ngo birutwa nubwo rwose bari bwemere yuko ngabo z'abarusiya zibamereye nabi ngo aba ibihugu bikagenda bibahereza ubufasha ati kuko nago umuntu urimo urakubwira ko arimo ararwana kandi agatsinda wamuhereza ubufasha kandi bigaragara yuko arimo arakubita umwanzi yes ni ikibazo rero kindi munyamakuru yagiye kumubaza kuri Vladimir Putin gikomeye cyane nandetse aho yamubwiye ati ariko se ubundi ubu ngubu nka Putin inambara nayitsindwa azabyifata mate yavuze ati ntago mbona Putin atsindwa inambara gusa naramuka nayitsinzwe nabyo bibaho ati rwose mbona ko Putin rwose nta kintu yaba kimaze ku isi ati bivugwa nge nk'iyo murebye rwose mbona yuko rwose Putin nta muntu wamufata ndetse yanakomeje kugenda avuga ati rero ati rwose Putin ntago bino bihugu byo muri NATO cyangwa se byo muri OTAN bizamufata ahubwo mbere yo kumufata yabanza ngo akiyica cyangwa se nawe akishyira mu ngunguru yaside nkuko Hitler yabigenje ati rwose Putin ngewe mbona yuko mu gutsindwa kwe rwose aramutse anatsinzwe ngo yakiyahura ntago yatuma rwose ari umuyobozi wo muri bino bihugu bya OTAN cyangwa se bino bihugu biri muri NATO biri mu burengerazuba bw'isi ngo byaza kugira bitya bigire biti ngo birije kumufata oya ngo ni ibintu rwose Putin ngo atakora na amagambo rero yakomeje kugenda avugwa n'uyu musesenguzi w'umunyarwanda bita Dr. Rusa akaba ari umugabo rero wakomeje kugenda asesengura ndetse anasobanura abantu ibintu bigiye bitandukanye kuri no nambara ya Ukraine ndetse n'igihugu cy'u Burusiya akaba ari nambara y'iminsi 50 rwose n'umwe ikaba iyihigitse muri ubu buryo rero abantu bakabibaza se iyi ntambara izarangirira hehe ni igiki kizayihosha ndabashimye kandi ndabasuhuje aho muri mu bice bigiye bitandukanye bari mu gihugu cy'u Rwanda mu karere k'Uburasirazuba bwa Afrika Afrika yose ndetse no ku isi mu bice bigiye bitandukanye nta kindi tubasaba no gukanda subscribe ni kuri iyo buto y'umutuku ugakomeza kugenda ibana natwe mu nkuru n'ibiganiro bigiye bitandukanye ni ngaho nguko rero iby'Uburusiya ndetse n'igihugu cya Ukraine aho bigeze natwe tugomba kujya tubabwira amanywa n'ijoro ndetse umunsi ku munsi tubabwira ngo Imana n'imigisha ikomeze kugenda byibanira namwe mu mirimo itandukanye imana muri mu muragenda amukora.